be gira complicated. This is an announcement, one day to be the continent. This is an announcement. This is a na-na. This is an announcement. This is a na-na. Ingomije kwimbi kubwami bushashi kibuga cyasamye niko tuzaza nabona fana gubu bari kwanda ratufastire tuzanye mu Rwanda iniga ziri kwanda tuzanye movement cyacha mu Rwanda bro tugabana amafaranga gusa no gutwa nayo ndacyari umunsi ndaryama bugacya ibyanjye byakunze nawe ngisaba nanjye muri fe mu banyu bahana kigusuza ngo ndagusaba. This is an announcement ndashaka byose mu bimarire kubigire complicate kuri iyi mihanda nyandi hariye zoeti badufitiye barashuta bagahusha paniye kuki umuhungu yasariye azana ku muntu ndabarahiye. This is an announcement menya kubungu umwazi we umenya ari cyo upangiwe hashize umunota bitangiye sinacizintege kuko na support brav nagumye nsunika sana fo nagumye medita game none dore biko birakunda bro niba utaranyumva umenye ko yuko yabyaye igishucu bro none uzanye na ze ubwo nutabyumva na score ahita kwanga fo utubani sande fo turi muri kilometero byose biva muri tete bro komeza umunsi n'ishenye ko baga tubitse urukenyerero tukakanyaga ubuhumekero nuko twahuza imibereho usanze n'iyo miserero. This is an announcement, we'll be here complicated.